Reka nongere ngusuhuze, nkwifurize ikaze aho uri hose, kandi niba aho uri umeze neza, komeza ushime Imana. Nimba naho uri wowe utameze neza, izera ko ejo bizamera neza. Wowe muntu wakoze subscribe kuri Iwacu Media TV, nkomeje kugushimira cyane. Nawe ufunguye iyi videwo, urasabwa gukora subscribe kugira ngo updates nshyashya zijye zikugeraho gatanu kuri gatanu. Uyu munsi rero tugarukanye inkuru ya Ndimbati, aho biri kuvugwa ko umukobwa yamuguze, ndetse bari kunagaragaza miliyoni 5 z'amanyarwanda ngo zaba zaraguzwe na Ndimbati kugira ngo abe afunzwe magingo aya. Yahawe imyaka, cyangwa se na sorry, yahawe iminsi 30 y'agateganyo yo kuba afunzwe mu gihe bakiri kumukoraho iperereza. N'abatindiye rero, reka nze mbahe umwanya mwiyumvire ibikurikira. Undega bavuga Kabahizi, nk'uko babivuze, ngo impamvu zikomeye ngo ni uko umukoresha we kuri 24 ataharaye, ariko nta cyemezo cy'uko yaba yarararanye nanjye, kuko ashobora no kurara ahandi. Ikindi, nk'uko nyakubahwa perezidante ushinjacyaha bivuze, ngewe nemera ko twabonanye ku itariki 2 z'ukwezi kwa mbere, ntabwo mbihakana. Ibindi ni uko kuva icyo gihe, nk'uko yabyivugiye mu itangazamakuru, ku itariki 2 z'ukwezi kwa mbere 2020, kuva icyo gihe rero sinigeze mbihakana ko natangiye kumufasha guhera icyo gihe kugeza na n'ubu. N'ubu ngubu ni njye wafashaga abana, nawe inzu yabagamo n'inzu yishyura, ni njye ubagaburira. Ntabwo rero kuva icyo gihe, iyaba azi ko yakorewe icyaha yarigengaga, ndetse yari afite n'uburenganzira bwo kuba yabiregera icyo gihe. Ikindi, ntabwo yigeze atera intambwe ngo ajye kundega mu bugenzacyaha, ari naho mvuga ko habayemo akagambane, ahubwo yagiye mu itangazamakuru. Ibi byose byagiye mu itangazamakuru kubw'umunyamakuru w'Isimbi wamubeshyaga ko azamufasha, hari abantu bo hanze bazamuha amafaranga menshi. Ibyo byose bikaba aho yaransabye miliyoni 5 kumukodeshereza inzu y'300,000, kumushakira umukozi ngo uzubereye mu byo kurera abana. Mubwira ko ibyo ntabishobora, ariko nyakubahwa perezidante, nagira ngo nkumenyeshe ko n'abo bana babaga iwanjye, babaga iwanjye. Yaje kubatwara ari ku wa gatandatu, yiba umwe amujyana ku ngufu, undi arasigara. Hanyuma ise umubyara yari ari mu rugo iwanjye, mu gitondo aramuhamagara ati: "Witandukanye abana, zana uwo mwana umugarure, n'ubundi wari warabataye hano, cyangwa se uze utware n'uyu." Yahisemo kuza kumutwara. Akimara kumutwara, umunyamakuru witwa Murungisaba arampamagara, arambwira ati: "Mfite inkuru yawe, urampa miliyoni 2, hanyuma niba utazimpaye ubwo nyine urajya ahagaragara." Nkubitiye rero ku by'umukobwa yari yambwiye ko ngomba kumuha miliyoni 5, nkamukodeshereza inzu y'300,000, nkamushakira umukozi ngo uzubereye mu byo kurera abana, mubwira ko ntabishobora. Inkuru ni uko yasohotse. Nyakubahwa perezidante, rero ntabwo uyu mugore, nk'uko babivuga, namusambanyije, ahubwo twarumvikanye, ndetse ndanamwishyura. Hanyuma. Sinigeze nanga no kwirengera ko ibyo nakoze byavamo abo bana, kuko ibi byose nagendeye ko yambwiye ati ngiye gukuramo inda. Ndamubwira nti wikuramo inda, njyewe nzagufasha. Nyakubahwa Perezidante, muraza kureba neza mu bimenyetso bavuze ari iby'amafishi, hari n'amazina. Hari aho bavuga Kabahizi Firidawusi, ndetse hari n'aho bashidikanya ku matariki. Muraza kureba mu bimenyetso batanze ubwo bajyaga aho avuka, ifishi yo kwa muganga, namwe muraza kubireba, murasanga ari ibinyoma byambaye ubusa. Ibyo byose rero bikaba ku bw'indonke abantu bashaka ku bandi. Ngiye ku by'ifishi, Nyakubahwa Perezidante, ifishi yo kwa muganga igaragara ko iriho umudugudu, kandi muri 2002 nta mudugudu wari uriho. Hariho akarere, kandi muri 2002 ntabwo byari byakwitwa akarere, byitwaga amakomine. Hakabaho icyiciro cy'ubudehe, muri 2002 nta budehe bwari buriho. Hakabaho intara y'Amajyepfo, kandi icyo gihe ntabwo hitwaga mu Majyepfo, hitwaga muri perefegitura ya Gikongoro. Ibyo byose bikagaragazwa na verisiyo y'iyi fishi bavuga yo kwa muganga, ni verisiyo ya 2020. Hakibazwa rero niba uyu ndega Kabahizi yarakingiwe muri 2020 kandi yaravutse muri 2002 nk'uko babivuga. Ikindi, hari registre hano bavuga, uraza ugasanga ibiyikubiyemo nabyo ntabwo bisobanutse, ntabwo mbyemera. Hari ibaruwa y'umurenge yandikiye umuyobozi w'umurenge bamusaba gutanga ibisobanuro ku makuru ya Kabahizi, agaragariza ko igihe yavukiye kitazwi n'ababyeyi be batakizi, ariko ngo icyo bibuka ari muri 2002, ndetse bagasobanura ko yavukiye mu rugo kandi ngo bahise bamwandikisha, nkumva rero batari kumwandikisha mu rugo. Bakavuga ko ibitabo byatakaye, ibitabo bigaragara mu murenge ari ibyo muri 2006, kuva ikindi gihe nta gihe ibyo bitabo bigaragara. Nyakubahwa Perezidante, ibyo byose ni ibimenyetso bigaragara ko aha harimo ibinyoma byinshi. Ntabwo nzi aho bubikura, kuko nanjye icyo gihe ntabwo nari nzi ko ari umwana, kuko ntabwo nigeze musaba ibimuranga. Namusanze ku muhanda ari kumwe n'abandi bateze, muhitamo nyine kuko nabonaga ari we nishimiye. Nta rangamuntu iyo nigeze mbona, kuko no mu kujya no kubyara kwe nk'uko nabibabwiye, hari amafishi mfite hano agaragaza ko abana ari aba Kwizera Jean Claude. Ibyo byose ni ibimenyetso nagiye mbona nyuma. Murakoze.